Ugeze man. Sha nawe tu nawe nta none se wari uzanye matabaro uzi ko bataragufatamwa. Uba wazanye ka fitness man niho baba batagufashe. Ako kagare ka fitness ko ntukemerewe kugenda ntago ari nka matabaro tu. Ubwo none se man ako gafone kameze utemwa. Ni ka Airtel, ni ka MTN, ni ka Tekino. Ni ka Tekino. Kano gatekino gafunikuzwa 15. Ndi kukareba. Karacyari umutupi. Ubwo nyine ntacyo tureka tuzahure ejo saa 5 nkiza saha umaye nyine. Ntuzamemukire nyine ureba niyemeje gutwara nimero yawe nyine. Ntago white neck beer, no smoke, no cigar. Look miss Bansiga, ntuzibagirwe iyo uva, kandi uzi neza iyo ujya. Nta kusasi ni mu mutwe, nari bisi nakoze ubukwe. Jya mbibona iyo biva, ntaho ntapfunda imitwe. Mbega izuba, mbega imvune, ninjye waburiye mukwe. Hands up, niba nawe ufite agahinda. Hands up, niba nawe ufite imishiha. Se wizino muri minsi se byama ku manywa wa izino none se man bimeze ku mwana usigaye uryama ku manywa mbe nako kageni wa cyangwa usigaye tinya yanze mani nakwiteza wa mutipe usigaye umutinya uriya mwana ndamutinya cyane niyo mpamvu nanjye mba hano nijyana. Bimeze ute se man? Shanye sawa tu ahubwo se man reka nkubaze buriya hano wa mugani ko mba numva uri kuza kumbaza udutelefone hano ntago duhaba aha ngaha man telefone turari telefone nta kibazo ibintu bimwe biri kugenda ahubwo twicare tubiganireho neza kamanzi mbe negetseho arebe mwana twiyicarire tumwakire muri ino minsi kubera umuntu kwirirwa aryamye ahubwo man kagafone nari nkazanye kagafone warukanze nari nkazanye kubwenge biganje ifone irimo iragenda ica ibintu hirya no hino ku isi oya aburetse mbere na mbere ubundi reka nkubaze amafaranga nangahe ubundi ufite amafaranga ngenda yafite ikibazo ntabwo ari amafaranga ufite amafaranga angahe njye amafaranga ngenda yafite ahubwo zana ndebe agafone ufite reka ndebe agafone ufite amafaranga ngiye garahari amafaranga nta kibazo ufite amafaranga ngenda yafite none se uriya ntakazanye nzanyabyo ntakazanye nta kibazo ngewe itabuze ni amafaranga okay noneho rero dore ndagafite agashya dore ni kagafone keza ka Tekino kagafone ku bwenge dore nshyashya kugura 35. Ndi kukareba nta kibazo rero noneho ubu nongeyewe ntago buno dore nanakubiswe mbitamo tarani ufite ubundi amafaranga angahe ubundi amafaranga nge ndayafite ikitabuze ntabwo ari amafaranga ufite angahe sasa rero amafaranga wowe manzi umbwira ari ugushakamo ngewe nshakamo 30,000. 30 30 reka ngukubite icya 5 reka ngukubite icya 5 ngewe amafaranga nge garahari icya 5 icya 5 nge reka mpite ngukubite ngwite ngwatsa nge ndayafite none se uri gusubiza mu mufuka nyine oya uri inshuti yanjye none nyine ngiye mfite none se man nturi kubibona yuko hano ufite agafone nakabonye ahubwo nuko nawe agafashe wenyine zana nanjye manze fate mbese manze oya buriya mwa bantu mwe intoki zanyu ndazifite ariko ntaribikora kora ariko se man intoki zanjye man nta kibazo kandi icyangombwa ni amafaranga se man ntabwo utera umwaka oya man ariko se reka man kunyikishira se man ariko se wazana ngamanza ngareba aho mwa ariko man oya ariko ubundi ajya wambwiye ngo ni amafaranga angahe nakubwiye ni 30,000 gusa urumva ni sawa none se urama angahe umva ni icya 5 nge icya 5 urumva ubwo se nawe urasekeje buriya pe urasekeje ayo ni amafaranga ayo ni amafaranga yo kugura telefone se cyangwa ni amafaranga yo kugura ubwo wowe umereza telefone yanjye ntitarasiriza none ugume muri kano kazi kawe kenda kugura urumva ayo ngayo naguhaye ni ayo ngayo niba atari ayo ngayo ushaka ngo mvira aha ngaha ayo ngayo niyo ushaka kunywa gusa se cyangwa ukeneye kurwana cyangwa nkwemeze. Twabikora. Twabikora. Uyu ni ingumi gusa nkubisera cyane hano. Ndakica. Burya ni izi ngumi utera ma. Hama hamwe natri nazana ingumi n'imigeri sha umanze ngo ari gukuntesha. Mani n'imigeri yo mose ahubwo mani uno dore nanakubyinira mani ahubwo nanakubyinira. Hoya uretse kumbyinira manze ngo ereke imbaraga zanjye mani. Ye? Action. Ngiye nkotura n'inkuba ya. Yewe kino kigo.